Tubahaye ikaze ni mukomeje kurikira gahunda za TV10 tubahaye ikaze muri aya makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezwa nanjye Denise Mbabazi Mpambara ndi kumwe na Jean Claude Niyonsaba. Aya makuru yacu haragaruka kuri izi ngingo zikurikira. Hari bamwe mu banyarwanda bavuga ko kuzamura ibiciro by'amazi n'amashanyarazi bishobora gukoma mu nkokora politiki yo guteza imbere ibikorerwa mu Rwanda ndetse ko binabangamiye imibereho myiza y'abaturage muri rusange. N'abakurikiranira hafi ibijyanye n'ibyiciro by'ubudehe mu Rwanda baravuga ko leta ikwiye kwihutisha gutangaza ibishya ngo serivisi nyinshi abaturage bazibona biciye muri ibyo byiciro. Abanyeshuri barangije amasomo muri kaminuza y'abarayiki b'Abadventiste Inulake bo baravuga ko umenye ufite ireme bahakuye buzabashoboza guhangana n'abandi ku isoko ry'umurimo. Naho Niriyo ikomeje guteza impagarara bigeze aho abaminisitiri bahagararira ibihugu bya Misiri, Ethiopia na Sudani bemeranyijwe ko bagomba guhurira Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu biganiro bigamije gushyira iherezo ku kibazo cy'urugomero rushamikiye kuri uru ruzi rukomoka i Rwanda. Nyuma y'imyaka 2 bari mu ntambara y'ubucuruzi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubushinwa bashyize noneho basinya amasezerano y'ubufatanye muri iki gice cy'ubucuruzi, amasezerano yitezweho kugabanya cyangwa se guhosha iyi ntambara. Tubahaye ikaze nanone muri aya makuru ku buryo burambuye. Noneho reka aya makuru tuyahere hano mu Rwanda, aho abahanga mu bijyanye n'ubukungu bavuga ko kuba leta y'u Rwanda izamura ibiciro by'amazi ndetse n'amashanyarazi ibingibi ngo bibangamira imibereho myiza y'abaturage, kandi ngo binashobora kuba byakoma mu nkokora gahunda yo guteza imbere ibikorerwa mu Rwanda. Ibingibi barabivuga n'abahanga mu bukungu bakavuga ko rero inteko ishinga amategeko hano mu Rwanda ikwiriye kuba yatangira kugira icyo ikora kugira ngo hirengere inyungu za rubanda. David Nzabonima yaduteguriye inkuru irambuye. Izamuka ry'ibiciro kuri serivisi zigenerwa rubanda ni ingingo imaze gufata umwanya ukomeye mu mibereho y'abanyarwanda, usibye ibicuruzwa ku masoko bamwe banavuga ko bitumbagira ndetse ibindi bikanaburirwa irengero. Amazi n'umuriro w'amashanyarazi binafatwa nk'izingiro ry'imibereho ya benshi, nabyo biravugisha abatari bake. Mu kwezi kwa 2019 nibwo leta y'u Rwanda yashyizeho ibiciro bishya by'amazi. Ibiciro byagaragaje ko abantu bakoresha litiro 5,000 ku kwezi, ni ukuvuga amajerekani 250 ya litiro 20 kuri buri imwe bagomba kwishyura 3,000 by'amafaranga y'u Rwanda, naho abakoresha litiro ziri hagati y'5,000 n'20,000 bingana n'amajerekani 1,000 ku kwezi. Ibi biciro bishya byategetse ko bagomba kwishyura amafaranga 720, mu gihe icyiciro cy'abakoresha litiro ziri hagati y'20,000 n'50,000 bagomba kwishyura amafaranga y'u Rwanda 16.9 ku ijerekani imwe. Ibi ni ibiciro byamaze umwaka wa 2019 byinubirwa bikomeye, ndetse hari n'abadahwema kwerekana ko byagize n'ingaruka zikomeye cyane ku mibereho yabo, kuko ngo byazamuye n'ikiguzi cy'amacumbi. 2020 nayo itangiranye n'izamuka ry'ibiciro by'umuriro w'amashanyarazi. Ibi biciro bigaragaza izamuka riri hagati y'amafaranga y'u Rwanda 30 na 39. Ibi bikubahirizwa ku bakoresha uyu muriro w'amashanyarazi mu ngo zabo. Iyi kandi ni ingingo abahanga mu bukungu bashimangira ko izakomeza gukanyaga ingo y'imibereho itoroshye kuri rubanda mu nguni zose. Ku murongo wa telefone navuganye na Bwana Teddy Kabiruka, ni umuhanga mu bukungu. Iyo rero umuriro uzamutse birumvikana umuturage ikintu cya mbere atakaza ubushobozi bwo kugura. Nimba yashoboraga kugura umuriro w'ibihumbi 10 yenda akabona kilowati 40, birumvikana ko ibihumbi 10 ntibikigura yandi wa muriro. Ariko ikinateye impungenge kurushaho ni uko wa muriro n'inganda noneho zikenera umuriro kugira ngo zikore ibyo tugura. Inganda nimba zazamuriwe ibiciro, nabo bazazamura ibiciro ku bintu bakora bibasohora. Si mu nganda gusa, na y'amazi uvuga yazamutse umwaka ushize, kubera ko n'amazi nayo kugira ngo atugereho nuko aba yazamuna amapompa akikoresha umuriro nayo ashobora kuzamuka. Hari impungenge y'uko ibintu byinshi bishobora gukurikiraho ibiciro bikazamuka. Mu gihe bimeze bitya, abahanga mu bukungu hari icyo babona cyaba igisubizo kirambye. Bwana Teddy Kabiruka: umuriro rero niyo shingiro ry'iterambere. Ibintu byose iyo umuriro udahari nta cyagenda. Bivuga ngo leta igomba gushyiramo amafaranga kugira ngo iyo serivisi y'umuriro igure make, kuko ifata amafaranga ikuba ku muhanda umuturage akawukoresha. Igomba gufata amafaranga igashyira mu kubyaza umusaruro umuriro ukaboneka kugira ngo ibindi bikorwa byose bizakurikira. Naho umuriro nuza uhenze n'ibindi byose bizahenda, umuturage ntabashe kubigeraho.
ni nayo mpamvu uzumva ngo igihugu cyatangiye gukoresha imbaraga za nucleaire. Ubwo ni uburyo bugezweho bugura make za leta zigakoresha nucleaire kugira ngo umuriro uboneke kuri makeya ariko unaboneke na mwinshi. Si ibyo gusa, hari gukoresha imbaraga zisubiramo z'umuyaga, zisubiramo z'izuba, kuko ubwo ni uburyo butandukanye butuma leta ibona amashanyarazi ku giciro kiri hasi none umuturage nawe akayabona. Mu gihe cyose ngo hatagira igikorwa, abahanga mu bukungu bashimangira ko itumbagizwa ry'ibiciro rya hato na hato ngo risa n'irivuguruzanya na politiki zishyirwaho zigamije iterambere ry'igihugu. Kubw'iba abahanga mu bukungu baratanga impuruza ku bagize inteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Bwana Teddy Kaberuka: bikoma mu nkokora iyo politiki y'inganda, kubera ko inganda zikora ku icyo twita cost of production, igiciro cyo gukora ibintu kiba kiri hejuru. Zakora ibintu biri hejuru, birumvikana ntabwo bashobora kujya guhangana n'ibindi bikorerwa hanze mu bindi bihugu amashanyarazi agura makeya. Ni ngombwa ko nk'intumwa za rubanda ibi bintu bijya zibiganira zikabanduza n'abaturage, bitari kureba gusa ngo amashanyarazi gusa ni igiciro yenda kugira ngo ikigo kiyaduha gikeneye amafaranga ya naya, ariko bakavuga bati hari ahandi henshi bashobora kuvuga bati ahangaha leta ishobora kwigomwa ahangaha ikayavana ikayashyira hano. Ubundi nicyo kiba gikeneye, kuko amashanyarazi ni kimwe na transport, ni kimwe n'uburezi, ni za secteurs zikomeye cyane zishobora kugira ingaruka ku mibereho y'abaturage muri rusange. Inzego za leta zivuga ko abaturage bataramenya gucunga amazi n'umuriro w'amashanyarazi. Iyi ngo ikaba imwe mu ngingo ituma batumbagiza ibiciro. Ibi bigafatwa nk'uburyo bwo kubigira imboneka rimwe ku buryo rubanda rutinya kubipfusha ubusa. Usibye ibi kandi, mu mvugo z'abafite inshingano zo gutanga amazi, bavuga ko amafaranga umuturage yishyura ari make cyane kuyatangirwa na leta, kabone n'ubwo nayo yitwa ko ari make, kugeza amagingo afatwa nk'umuzigo kuri bamwe. Nubwo imbaraga zishyizwe mu guhanika ibiciro by'amazi n'amashanyarazi, hari abanyarwanda bakigaragaza ko muri 2020 bagicuranwa amazi y'ibishanga n'inyamaswa, n'abitwa ko bayahawe. Bamwe muri bo ntibatinya kugaragaza ko batibuka n'igihe bayaherukira. Naho ku ruhande rw'amashanyarazi, hari bamwe bagisaba ko insinga zanyura mu mazu yabo aho kuzibona zirenga, kandi ibikorwa remezo byayo byangiza imitungo yabo, ndetse bakanasaba ko yahabwa ingufu akareka kuba yo gucana itara, ahubwo akaba imbarutso yo kwiteza imbere. Mu gihe byakomeza bitya, birasa n'ibyabangamira intego y'umwaka 2024 yo kugeza ku banyarwanda ibi bikorwa remezo ku kigereranyo cy'100%, mu gihe n'ababigejejweho kugeza amagingo babifata nk'umuzigo. Nuko David Nzaboni mareka noneho twerekeza aya makuru yacu ku nkuru ikomatanyije u Rwanda by'umwihariko ndetse n'umugabane w'Uburayi, aho Ubwongereza werereye kuri uyu mugabane uvuga yuko umugambi wo kwivana mu muryango umwe bw'Uburayi ntacyo ushobora guhungabanya ku bucuruzi bufitanye n'u Rwanda ndetse n'ibindi bihugu by'Iburayi. Ibi bikaba ari bishimangirwa na ambasaderi w'Ubwongereza mu Rwanda mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru. Ba mugenzi wacu bavuga neza Jonathan yarari muri iki kiganiro maze adutegurira inkuru irambuye. Ijambo Brexit ni ijambo rimaze iminsi ku mpapuro z'imbere z'ibinyamakuru ndetse no ku nkuru zaherwagaho mu bitangazamakuru byawe mpuzamahanga cyangwa se iby'imbere mu bihugu runaka itangazamakuru rikoreramo. Nibyibanda ku kifuzo cy'Ubwongereza cyo kuva mu muryango w'ubumwe bw'ibihugu by'Iburayi. U Rwanda nk'igihugu gifite imishinga itandukanye iterwa inkunga n'Ubwongereza ndetse n'izindi nkunga ku banyarwanda. Izi nkuru bazumvaga nk'inshamugongo nko kubafite ababo biga Iburayi cyangwa se baterwa inkunga n'imishinga y'Abongereza. Ubwo ambasaderi w'Ubwongereza mu Rwanda Joe Romas yaganiraga n'abanyamakuru mu kiganiro bagiranye, yagarutse ku magambo ashimangira ku kwivana k'Ubwongereza mu bumwe bw'Uburayi nta ngaruka kuzagira ku bukungu bw'u Rwanda cyangwa se ku bikorwa bibyara inyungu cyangwa se ubucuruzi u Rwanda rwagiriraga mu bihugu by'Uburayi. U Rwanda ruzagumana ubwisanzure busesuye ku bucuruzi n'ibindi bikorwa bibyara inyungu bagiriraga mu bihugu by'umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'Iburayi. Ariko ngarutse ku cyo ubajije, nta kirogoya n'imwe izabaho ku bicuruzwa u Rwanda rwoherezaga mu Bwongereza cyangwa mu Burayi bwose. Icyemezo cy'Ubwongereza cyo kwikura mu muryango w'ubumwe bw'Iburayi rero ntacyo bizahinduraho. Ndabikurahiriye rwose, nta ngaruka Brexit izagira ku Rwanda. Madamu Sarah Metcalfe kuri ikigega cy'Abongereza gishinzwe iterambere mpuzamahanga yunga mu rya mugenzi we yavuze ko by'umwihariko muri uyu mwaka bazakomeza kwibanda ku bufasha nterankunga n'indi bishinga leta y'u Rwanda yarisanga ngo iterwa inkunga n'Ubwongereza.
leta y'ubwongereza izakomeza kuzirikana iterambere ry'ibindi bihugu by'amahanga. Hano mu Rwanda tuzakomeza ubufasha bwacu twari dusanzwe dutanga ku mishinga yita ku bukungu bw'ibihugu, ku bukungu bw'igihugu by'umwihariko, ndetse tuzakomeza no kwibanda ku mishinga itanga akazi kuko ni imwe mu ntego z'igihugu, kandi natwe dushyigikiye ko u Rwanda rwagera ku ntego zarwo. Ni ikintu kigomba kwibandwaho mu gihe u Rwanda rwaba rugeze ku nzozi ruhorana zo kurandura burundu ubukene mu gihugu. Gusa umwanzuro w'Ubwongereza mu kwivana mu bumwe bw'Uburayi kubwo gutakaza inyungu Ubwongereza bwavanaga mu bindi bihugu by'Uburayi, abenshi bumvaga ko Ubwongereza buzasigara buhanze amaso kwifuza kw'abaturage babwo kuruta uko batakazaga imbaraga mu gutera inkunga ibindi bihugu. Ubwongereza bwagombaga kuva muri uyu muryango mu kwezi kwa 10 k'umwaka washize, ariko bibanza guteza impaka zahuzaga abagize inteko ishinga amategeko n'amashyaka ya politiki akorera mu Bwongereza. Ikitarumvikanwagaho n'uburyo Ubwongereza bwasabaga kwivana muri uyu muryango ngo kuko bwasangaga butakaza byinshi kuruta ibyo bwungukiraga muri uyu muryango. Gusa uyu muryango nawo wabasabaga ko niba bavuye muri uyu muryango nabo batakaza amasezerano yabahaga ubwisanzure ku isoko rusange n'ubwisanzure bagiriraga kuri za gasutamo z'Ubwongereza n'ibindi bihugu by'amahanga y'Uburayi. Ibi ni nabyo byatumaga kubacengera politike y'ibihugu mpuzamahanga babonaga ko Abongereza bazasigara inyungu zabo zose baziha abaturage babo kuruta uko bazitakazaga ku bikorwa nterankunga bagiriraga ku bindi bihugu by'amahanga. Nko mu Rwanda, Ubwongereza bumaze guha inkunga u Rwanda binyuze muri DFID akayabo ka miliyaridi zirenga 1000 z'amafaranga y'u Rwanda. Ibi byabaye mu myaka 20 ishize, akaba yarakoreshejwe mu gutunganya ubutaka, iterambere ry'ubukungu, imibereho myiza, ubuhinzi n'uburezi. By'umwihariko iki gihugu gitera inkunga uburezi bw'u Rwanda cyatanze miliyoni zirenga 3,800 by'ibitabo byagenewe amashuri abanza. Arakoze cyane Jonathan bavuga neza. Dukomereze mu yandi makuru harebana n'imibereho myiza y'abaturage. Nubwo amabwiriza agenga ibyiciro by'ubudehe ateganya ko bivugururwa buri myaka 3, ngo akaba imyaka igiye gushira isatira 4, hari bamwe mu banyamakuru bakurikiranira hafi bijyanye n'ibyiciro by'ubudehe bavuga ko ariho leta ikwiriye kuba yakwihutisha igasohora ibindi bishya, cyane ko bifasha abaturage kuko hari serivisi nyinshi basabwa ariko zishingiye ku bijyanye n'ibyiciro by'ubudehe barimo. Ku ruhande ariko rw'imiryango itari ya leta bo bavuga ko iyi myaka 3 ku bwabo ari myinshi, ahubwo ikwiriye kugabanywa ikaba yagirwa 2. Juventine Muragije Maria yateguye inkuru irambuye. Mu mwaka ushize mu bice bitandukanye by'u Rwanda habaye ikusanyamakuru ryari rigamije kumva ibyifuzo by'Abanyarwanda ku kuvugurura ibyiciro bishya by'ubudehe. Hanabaye kandi gushyiraho itsinda rihuriweho n'inzego zitandukanye ririmo iza leta n'imiryango itari iya leta. Bose bari bagamije gutuma ibyiciro by'ubudehe bishya byazaba binogeye ababishyirwamo kuko ibyabanje Abanyarwanda benshi batabyishimiye. Elias Nizeyimana na Joseph Wakuzwumuremyi ni abanyamakuru bakurikiye cyane banakora inkuru ku bibazo byagaragaye mu byiciro by'ubudehe. Baravuga ko muri ibi byiciro hagaragaye ibibazo byinshi, birimo ko abaturage basangaga batishimira ibyiciro by'ubudehe bashyizwemo, abandi ngo bakabura uko biga kubera ibyiciro bashyizwemo. Hari kandi n'abagaragaye barabuze ubwishyu bwo kwivuza kubera ko ibyiciro bashyizwemo bitari bijyanye n'ibyiciro by'imibereho barimo. Joseph na Elias bavuga ko nubwo habaye ibikorwa byo gukusanya ibitekerezo ngo havugururwe ibyiciro by'ubudehe bishya, ngo bikwiriye kujya hanze vuba kuko ngo kuri ubu hari abashobora kutabona serivisi bari bakeneye bitewe n'uko ibyiciro by'ubudehe bitashyizweho. Binaherwa ku kuba ibyiciro by'ubudehe imyaka 3 amabwiriza avuga yararenze bigomba kuba bimara, none ubu umwaka wa 4 ukaba utangiye hataraboneka ibindi byiciro by'ubudehe bishya. Imbogamizi urumva ikintu kikirimo kigomba kubanza gukurwa, no kubanza gusobanura neza abantu bakavugisha ukuri ko ibyiciro by'ubudehe bidashingirwaho mu gutuma umuntu hari serivisi runaka ahabwa, kuko birarangira ukabona hari serivisi ushobora kubona kubera icyiciro runaka n'izo utabona. Kuvuga ngo haracyarimo ikibazo nyine kuba bitara ibi bishyashya, ariko biranagaragara ko ubu ngubu umwaka ugiye kugeramo hagati ahari inyabinaje bitakoreshwa uyu mwaka wenda byazakoreshwa mu wundi, ariko ni byiza ko biza bikavugururwa. Yewe hari n'ibyifuzo byinshi byatanzwe, ndibuka abaturage baratubwiraga bati bigiye kuba 4, wenda bibe 7 se 6 se, cyangwa se harimo icyiciro cya mbere A n'icyiciro cya mbere B. Ngira ngo rero hari ibitekerezo byatanzwe, ariko ukurikije aho umwaka ugeze niba byarahindutse muri iyo myaka 3, ubu uhereye 2016 2020 n'aho twaturi mu mwaka wa 4 bidahindutse, ko nanone wanakurikiza ingaruka biri kugira ku mpinduka zabyo.
ingaruka biri kuya, kuko ibyiciro by'ubudehe nibyo bishingiyeho ubufasha ubwo aribwo bwose bw'abaturage, nibyo bishingiyeho ari usaba kubakirwa, ari usaba kuvurwa, ari abagura mituweli, ari abagira gute, ibyo byose bishingiye ku byiciro by'ubudehe. So biracyarimo ingaruka rero mbona nuko niyo myaka 3 nubwo yate nubwo turi kubanga biro biratinda, ahubwo niyo myaka 3 giye mbona ari myinshi. Ingabire Marie Immaculée uyobora umuryango urwanya ruswa n'akarengane ishami ry'u Rwanda avuga ko bakoze ubushakashatsi ku byiciro by'ubudehe nabo bakabona ko hari ibibazo byinshi byagiye bigaragaramo. Icyakora ngo mwikusanyamakuru abaturage n'imiryango itari ya leta kuba barahawe uruhare rwabo ngo ni intambwe nziza leta y'u Rwanda yabiteye. Icyakora nawe asaba ko leta ikwiye gusohora ibyiciro by'ubudehe bishya kugira ngo abaturage babone aho bajya, ariko kandi anagaragaza ko imyaka 3 ishira bitaravugururwa ari myinshi, ahubwo ngo bikwiye kuba imyaka 2. Hari harimo ibintu ubona ko bitatekerejweho neza. Imyaka 3 ni myinshi, twavugaga ko nibura byajya kuri 2 kugira, kuko mu by'ukuri imyaka 2 umuntu yaba ya graduate, cyane cyane iyo urebye izi gahunda zo kuzamura imibereho myiza y'abaturage. Niba uhaye umuntu inka uyu mwaka ari mu cyiciro cy'ubudehe cya mbere, ibyo ari byo byose mu myaka 2 itaha iyo mpizaba ibyaye kabiri, bivuze ngo bifite icyo niba bamushyize muri VUP akaba yakoze nk'imihanda ingahe cyangwa iyindi mirimo, azaba afite icyo yabonye, tuvuga azaba abasha nko kwigurira mituweli. Icyo gihe akwiye kuva mu cya mbere hakomeza yigurirwa na leta. Twagaragaza ibyiciro by'ubudehe byavuye kuri 7 ubwo byazaga bwa mbere bigera kuri 4 nabyo bikoreshwa ubu ngubu. Icyakora hari amakuru avuga ko bizaba hagati ya 5 na 6 nk'uko ibinyamakuru byo mu Rwanda byabyanditse muri 2019 mu ntangiriro z'ukwa 7. Gusa ngo bizemezwa n'inama y'abaminisitiri. Gusa minisitiri w'intebe Edouard Ngirente arutse gutangaza ko ibyiciro by'ubudehe bitazongera guherwaho mu gutanga buruse ku banyeshuri bajya kwiga muri za kaminuza y'u Rwanda. Yabitangaje ubwo ari mu mushyikirano uheruka. Turagushimiye cyane Juventine Muragije Maria. Mu magambo usorejo harimo kaminuza. Duhise tunerekeza noneho mu burezi aho hari abanyeshuri babarirwa mu magana barangije amasomo ya mu byiciro bitandukanye kugeza ku cya 3 cya kaminuza ya Barayiki b'Abadiventiste Inilake. Abanyeshuri basoje amasomo yabo bakaba bavuga yuko ubumenyi bahakuye bagiye kubukoresha ndetse bagahangana ku isoko ry'umurimo. Ubuyobozi bwa kaminuza ntabwo basaba guhangana gusa, ahubwo basaba no kurangwa n'indangagaciro ndetse n'ubunyangamugayo bakuye muri iyi kaminuza. Emmanuel Hakizimana nawe tugwaye ikaze ugeze inkuru ku buryo burambuye. Kigali campus second class upper division, Mwizerwa Eric, second class lower division. By virtue of the power entrusted to me, I confer upon those persons whose names have been read a degree of bachelor with honors in rural development. Aha ni mu muhango wo guhimpamya bumenyi abanyeshuri basaga 678 basoje amasomo yabo mu mashami atandukanye muri kaminuza y'Abarayiki ya Inilake. Bamwe mu barangije amasomo yabo baravuga ko bagiye gufatanya na bagenzi babo gukora biteza imbere ndetse banateza imbere igihugu, kuko ubumenyi bakwe muri kaminuza ari impamba kuri bo. Urumva kwa gushimangira cyangwa se kwiyibutsa cyangwa se kongera ku bundi, tukaba rero tugiye kubukoresha mu kwita ku bidukikije, gufasha abanyarwanda kubasobanurira se kwita ku bidukikije bivuze iki, babikora gute, bigenda bite, no kubafasha gutegura cyangwa se gukoresha neza umutungo kamere dufite uyu munsi ndetse n'ejo hazaza, tugamije kugera ku majyambere arambye. Umusanzu wacu tuwiteguye neza cyane. Ni twebwe nkingi y'ejo hazaza, ni twe rubyiruko u Rwanda rutegerejeho byinshi, kandi nk'uko twarangije ndizera neza ko dufatanyirije hamwe nta cyatunanira. Ku isoko ry'umurimo icyo twakora ni ukwihangira imirimo. Hanze miteguye neza gufatanya n'abandi bagenzi banjye gushaka icyateza imbere u Rwanda rwacu rukamamara hose ku byiza gusa. Niteguye neza gufatanya na bagenzi banjye tukihangira imirimo, kuko ntago wategereza ngo nzajya gushaka akazi, ntago kuri ubu ngubu kubona akazi bicyoroshye, ariko iyo wihangiye imirimo ubasha kwiteza imbere vuba kandi ugafasha n'abandi gutera imbere. Dr. Rutamu Auguste ni umuyobozi ushinzwe amasomo n'ubushakashatsi muri kaminuza ya Inilake. Asabye abarangije kwihangira imirimo biteza imbere ndetse no kurushaho kongera ubumenyi. Tumwa nkuko abantu benshi bagenda babivuga babonye ubumenyi, ababishoboye bazihangira imirimo,
abandi abashaka gukomeza kwiga bachelors baza gukomeza na masters ku rwego rwo hejuru, abandi bashoboye gufashwa n'imiryango yabo bakabona ubushobozi bwo kwihangira imirimo bagakora, abandi bazabona imirimo mu bice bitandukanye bitewe n'ubumenyi bwo bafite bavanye hano. Abahawe impamyabumenyi bose ni 678, muri bo 59 n'abarangije mu cyiciro cya gatatu cya kaminuza masters, naho 619 barangije icyiciro cya kabiri cya kaminuza. Aba bose baturuka mu mashami atandukanye ya UNILAC. Gayungu koreka noneho dukomereze mu makuru hagendanye n'itumanaho, aho ikigo cya Airtel Rwanda cyo gikomeje gahunda nshya cyise mu kazi kose. Iki kigo rero kikaba kivuga ko iyi gahunda ikubiyemo uburyo butandukanye bw'ikoranabuhanga buzafasha abafatabuguzi bayo kubyaza umusaruro amahirwe arimo nk'aya internet ndetse na serivisi zitandukanye z'amajwi. Agataho ariko Minisiteri y'ikoranabuhanga ndetse no guhanga udushya no mu Rwanda yo ikaba ikomeje gushimira Airtel kubera imaze kugeza ku banyarwanda ibyiza byinshi bitandukanye birimo kandi kwakira ndetse no kohereza amafaranga mu buryo bworoshye. Inkuru irambuye tweteguriwe na Vedaste Kubyimana. Kohereza cyangwa ukakira amafaranga nta kiguzi kigiye kuri iyo serivisi, uburyo buzwi nka Airtel Money bukaba bwiyongeraho kubukoresha ugura ibindi bicuruzwa, ni imwe mu bikubiye muri gahunda nshya y'ikigo cya Airtel Rwanda yashyize ahagaragara nk'uko bisobanurwa na Imiti Chawara uhagarariye iki kigo cya Airtel mu Rwanda. Just imagine if you have to send money to somebody in Kirehe or Nyamagabe or maybe Burera. Ibaze ushaka kohereza nk'amafaranga uri Nyamagabe cyangwa se uri Burera, wowe uri hano i Kigali, bigutwara umwanya bikanagutwara amafaranga y'urugendo ndetse buri kimwe cyose aba ari amafaranga. Ariko kuri ubu ukoresheje Airtel Money ni ubuntu. Icya kabiri, ushobora kwishyura serivisi z'ibicuruzwa bitandukanye nk'amashanyarazi, wakoresha Airtel Money bigakorwa nta mafaranga na make uciwe y'ikiguzi cy'iyo serivisi. As well. So if you are wanting to pay your electricity bill, you also get a cashback. It means you will get money to pay your bill. Minisitiri w'ikoranabuhanga no guhanga udushya Ingabire Paula navuga ko Airtel ari umufatanyabikorwa mwiza kuri leta y'u Rwanda n'abanyarwanda, ahereye kuri iyi gahunda nshya yashyize ahagaragara yiswe mu kazi kose. I also wanted to recognize some of the initiatives that you're launching today, especially when you talk about scrapping the mobile money transfer charges. Mpereye ku byo Airtel yashyize ahagaragara kuri uyu munsi, birimo gukoresha uburyo bwa Airtel Money ku buntu, kwishyura ibicuruzwa ku buntu. Iyi ni intambwe nziza ihura n'iby'igihugu cyiyemeje, kuko si gahunda dufite yo gukorera mu buryo bwa digital gusa, ahubwo no mu buryo bw'amafaranga. Ikindi ntabura kuvuga n'ishoramari mwakoze mu myaka yatambutse, mugashyiraho umurongo w'itumanaho ufite ingufu, bigatuma amamiliyoni y'abanyarwanda bakoresha itumanaho. To really stay connected and to drive the most impact from using the various digital platforms that we are putting at their disposal. Uretse kohereza no kwakira amafaranga ndetse no kugura ibicuruzwa ku buntu, Airtel ivuga ko kohereza cyangwa gukura amafaranga kuri banki ukoresha ubu buryo ntabwo nta kiguzi bisaba. Kuva mu myaka 2 ishize ikigo cya Airtel cyakwihuza n'ikigo cya Tigo mu Rwanda bikabyara ikigo kimwe, byatangiye gukora ku cyangombwa kimwe mu gihe kingana n'imyaka 12 ku isoko ry'itumanaho mu Rwanda. Vuga no stop na Tera Story. Gura paki mari iminsi 2 ku mafaranga 300, iy'icyumweru ku mafaranga 1000, cyangwa y'ukwezi ku mafaranga 3500, maze uhabwe iminota utamara no guhamagara wa murongo wundi udahenzwe. Kanda akanyenyeri 255 akanyenyeri 4 urwego utere Story. Airtel, umurongo ukoreshwa na benshi mu Rwanda. Wifuza gusa neza ndetse no kugaragara neza mu bantu? Ice Bottle Limited niyo salo yonyine yagukemurira ibibazo byawe. Y'amaproduit meza n'ahandi wayasanga keretse uyobotse Ice Bottle Limited. Bagutunganiriza neza umusatsi, gusokozwa neza, kogoshwa, gusuka ibisuko by'amoko yose, gukorerwa inzara ndetse na makeup.
ntubwije ukuri ko ni muri salo honyine batuma inzozi zawe ziba impamo kuko bagufitiye abakozi b'inzobere ndetse n'uburambe mu kazi kabo. Icebot Limited iherereye ku Gisimenti mu nyubako y'Umuyenzi Plaza ku muhanda werekeza ku kibuga cy'indege. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri 0788555525. Icebot Limited, on vous rend meilleur service. My friend Cujo here. Cujo is deaf. He cannot hear the music. The way he dances is by watching the audience clap to the beat. We've got my friend Charles right here. He's one of the best dancers in the world. And he does not have a disability, however, in his life he has suffered some traumatic moments and has gone through different episodes of mental health. And he's here to share this message with us. No excuses, no limits. Nyuma yo gutumikira abadutumye turakomeje no mu yandi makuru. Reka tuyakomereze mu gihugu cya Kenya aho urugaga rw'abarimu muri iki gihugu cya Kenya basaba ubuyobozi bw'igihugu kuba babaha inyigisho mu bijyanye n'aya gisirikare ndetse n'imbunda kugira ngo babyifashishe mu kwirinda. Abayoboye urugaga rw'abarimu bakaba rero basohoye itangazo ni nyuma y'ibiganiro bagiranye n'abarimu bahogiye bahunga nyuma y'igitero cyabaye mu karere ka Garissa cyahitanye bamwe mu barimu ndetse n'abanyeshuri. Umunyamabanga mukuru w'iri huriro akavuga ko abapolisi bashinzwe umutekano mu mashuri badahagije, akaba ariyo mpamvu basaba ko bahabwa izo ntwaro, aho rero bavuga ko akenshi ibitero biba ninjoro abapolisi bamaze kuva aho ngaho mu mashuri. Ikigo cya leta gishinzwe gutanga akazi kubigisha kikaba cyasohoye itangazo rero aho cyamaganaga icyo gitero kinamenyesha kandi abavuga ko bari gukorana n'ibigo bishinzwe umutekano kugira ngo ucungirwe muri ako gace ucungwe kurushaho. Naho dukomeje no mu yandi makuru mu gihugu cya Ethiopia ndetse na Sudan, ibihugu byombi byemeranije kuba bazahurira mu biganiro, aho rero bazahurira i Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu biganiro bigamije gushyira iherezo ku kibazo cy'urugomero rushamikiye ku ruzi rwa Nili. Itangazo ryasohowe n'ibyo bihugu rikaba rivuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Banki y'Isi yose ntacyo rivuga ku cyateye kutumvikana kumaze igihe. Andi masezerano kandi gitezwe ko azashyirwaho umukono hagati tariki 28 ndetse na 29 z'uku kwezi turimo kwa mbere. Dukomereje kandi aya makuru mu gihugu cya Sudani. Umukuru w'urwego rw'ubutasi ahangaha mu gihugu cya Sudani akaba yatangaje ko yeguye. Uyu akaba byabaye nyuma y'uko rero kuri uyu wa kabiri habaye imirwano yatejwe n'abasirikare bashyigikiye uwahoze ayobora iki gihugu Omar al-Bashir, ndetse nawe akaba ari ku ruhande rwabo bari bigumuye, bigatuma kandi ku kibuga cy'indege mpuzamahanga gifungwa iminsi 2 yose. Hagati aho kandi abantu 2 nibo bivugwa ko babuze ubuzima muri iyo myivumbagatanyo yatewe n'imyigumuro, abandi 4 bo barakomereka nk'uko byatangajwe. Amakuru ajyanye n'ubwegure bw'uyu nguyu bikaba byatangajwe rero n'umuyobozi w'inzibacyuho aho ngaho muri Sudan Abubakar Mustafa, akaba rero ari we weguye. Akaba rero umuyobozi w'inzibacyuho yavuze ko kuri uyu wa gatatu bakiriye telefone ye ababwira ko yeguye, bamusaba kandi kubinyuza mu nyandiko, ariko kandi akavuga ko ubungubu bamufata nk'uweguwe n'ubundi. Imirwano yahuje abasirikare bariho ubungubu ndetse n'abashyigikiye Omar al-Bashir yongeye guteza ubwoba kandi mu baturage, aho bibwiraga ko mu mwaka washize uko babayeho ariko baba bagiye kongera kubaho mu bihe by'intambara.
Amakuru kandi reka tuyakomeze twambuke umugabane wa Afrika aho leta zunze ubumwe za Amerika ndetse n'iy'Ubushinwa nyuma y'imyaka 2 bari mu ntambara y'ubucuruzi basinya amasezerano y'ubufatanye muri iki gice. N'amasezerano kandi yitezweho koroshya iyi ntambara aho rero President Trump yahuye na Minisitiri w'Intebe w'Ubushinwa bashyira umukono kuri ayo masezerano. N'amasezerano arebana n'ubucuruzi harimo kandi ibijyanye no kwemerera igihugu cy'Ubushinwa kohereza ndetse no gukura ibicuruzwa muri Amerika mu gihe kandi kingana n'imyaka 2. Kurinda umutekano w'ibigo by'ikoranabuhanga bya leta zunze ubumwe za Amerika, ibi nabyo biri mu masezerano aho rero bifite igihugu cy'Ubushinwa aricyo gifite inshingano zo kuba cyabyitaho. Gusa ariko nanone ntihatangajwe niba Amerika izagabanya imisoro ku bicuruzwa cyane ko rero yari herutse kwizamura ku kigero cyo hejuru cyane. Tugeze kandi no ku musozo w'amakuru twe twabateguriye, ariko Jean Claude Nyemerere tugaruke ku ngingo z'ingenzi amakuru yacu yibanzeho. Reka tubabwire ko muri aya makuru yacu twababwiyemo ko hari bamwe mu banyarwanda bavuga ko kuzamura ibiciro by'amazi n'amashanyarazi bishobora gukoma mu nkokora politiki yo guteza imbere ibikorerwa mu Rwanda ndetse ko binabangamiye imibereho myiza y'abaturage. N'abakurikiranira hafi bijyanye n'ibyiciro by'ubudehe bo baravuga ko leta ikwiye kwihutisha kubishyira ahabona cyangwa se kubitangaza kuko ngo serivisi nyinshi abaturage bazibona biciye muri ibyo byiciro by'ubudehe none kuri ubu ngo ntabyo bari kubona. Naho abanyeshuri barangije amasomo muri kaminuza y'Abarayiki b'Abadiventiste mu Rwanda NILAC bo baravuga ko ubumenyi bufite ireme bahakuye ugiye kubafasha guhangana n'ibibazo bikibasiye iki gihugu cy'u Rwanda. Niri ikomeje guteza impagarara abaminisitiri bahagarara ibihugu bya Misiri, Ethiopia na Sudani ubungubu bemeranyijwe guriri Washington muri leta zunze ubumwe za Amerika mu biganiro bigamije gushyira iherezo ku kibazo cy'urugomero rushamikiye kuri uruzi rukomoka i Rwanda. Naho nyuma y'imyaka 2 bari mu ntambara y'ubucuruzi leta zunze ubumwe za Amerika n'Ubushinwa basinya amasezerano y'ubufatanye muri iki gice cy'ubucuruzi. N'amasezerano yitezweho guhosha intambara imaze igihe hagati y'ibihugu byombi. Tugeze ku musozo w'amakuru ya TV10 twari twateguriye uyu munsi mu itsinda ryafashe kuyatara kuyatunganya abari kuhanga bw'ibyuma kugira ngo amajwi n'amashusho bagireho neza. Nitwa Jean Claude Niyonsaba, shimiye cyane Denise twabanye mu kuyabagezaho. Wakoze cyane nawe Jean Claude, tubararikire gukomeza kunogerwa n'izindi gahunda zitandukanye TV10 yabateguriye. Ibihe byiza.